Ngo ndahino ngira iwacu mu ngeyo, ndahino ngira iwacu mu ndende. Ndarereye Indemarugamba yabyaye indende, Indemarugamba yabyaye indende. Data yinyoye ikivuguta yita indatirwa abahizi. Zirimo Mukaranyamvumba Rucinyankiko yabyaye indende mu bahizi. Zirimo Mukaranyamvumba Rucinyankiko yabyaye indende mu bahizi. Dore ko yanze kuririmbirwa n'abashumba banyamwagaye, ngo irashaka batahira b'iwacu kumukuna nkuzo zinyana zinkesha zitebeje umugongo za nyina zigaheza kuba igihembe. Iyo mbambuye twajyana. Hamagariye Rugemandongozi, hamagariye Karindana Kagabo wa mushumba we. Hamagariye Nyirakibugisa umugore wari utuye ijari na Jabana kwa Rurindiriza kuramukanya. Ahamagara utaye imfura niyo karamuka. Ahamagara inka batinya mu jijingwa kwa Rurinda kuramukanya. Ahamagara Nyirakibugisa ikaba inka yo mu by'Imana kwa Rurinda mu batayigira bakayitungira icyo wa mushumba bati cyaba inka cyanjyana. Mbe Rurinda we, mbe Rurinda niyo karamuka, dore ihembe yataye izaza ishaka kugenda, ngo yibarutse igihe mu gitondo kwa Rurindira kuramukanya. Dore abonye imfura zanze kugendera zizanira icyama inka cyanjyana kwa Rurinda mu bagabo kwa Ruhingiriza kuramukanya urayizana. Ati burya icyama inka we yehe, cyama inka cyanjyana icyama uruhimbi cyankumbuza kuramukanya. Dore abatahira banze gucyura niyo karamuka imomo tukazayire. Yemwe bashumba mwe, yemwe bashumba muragiye imbyeyi, cyo nimwinikiza amahamba maze zirishe zitanga. Dore imitavu irataratamba buri yose ishaka iyayo. Kandi mubwira abo muhuye murongoye muti wacu zirakamwaye. Kana kajya kurenga kuri ngoma ivuga mu rubirizi, ntimundinde twijyanire twisangire incira mu iriba rya Nyabikenke. Bimwicira abahire bakaribora yacira abatindi bagahomana. Ye mushumba uragiye inka mu mpinga rukorota, shora inka dushabarana batazigira bashora amagambo. Wigira hino nkwitumire kwa Rutazana ati shora ingeri ku muvumba. Inyamibwa ya Rwemitahe kwa Rutazindi itahe kwa Rusingiza ndekwe. Ndavuga inka we, ndavuga inka ingimbi zikaniha, ndavuga inka inyambo zikavume, ndavuga inka intore zigahamereza, ndavuga Serutendeza mboga n'inka ya Nkobere. Dore ntubuke niya Rutebuka, nzasaba imfura ni mwene Rukimirana. Ndavuga inkindi nkariza kuramukanya niya Rurinda rutaburiza mu nzamburiza kuramukanya niya Rurinda barindira inka rutera rukangira nkika inkwe mu metezi rukazana rutabangurirwa n'abanyarukure ntibe mu rugo rukenye inyambo. Imara gushinga icumu ku marembo ari zisumba agahera imusozi bareba amarembera ishongore bateza ishaka kishimwizara mu nzi zishenda ikunda kuyiramya ye. Dore nayigaba ni Nyarusenge naricaniye ndi Rusine nayikamye umwana yabura bituma sibira kujya manzi y'imparirwa shema ishema rivana mu rugerero umutima we. Nitwa Hategekimana Abubakar, bamenyereye ku mazina y'abasizi, bamenyereye ku izina rya Maso. Ndi intore, ndi Rwema rwa Nyamusiga rwasigiye abakuru n'abakamwe, nka mukuru Nyamimbanura amatama rwa Rwogeye mwene rwa Makare rwa Rwibuka kwitabara. Ngabanje ni isake yerutse gusembura izindi ntwari ndahajyana nageze rwangabwo banisa n'amasibe neza rwanga mubiri isata y'imeza mihigo zigendera muri cyaga ndi ruti bagomba mu gitaramo cy'indatirwa abahizi. Izi ni indatirwa abahizi mubona imbere yanyu. Muri aka kanya twagira ngo twinjire mu gice cyo kubasobanurira umurimo uduhuza igihe ku kindi nk'abahanzi. Nk'uko nababwiye mu mazina yanjye, amazina asanzwe nayababwiye, nkaba ndi umutoza mukuru w'itorero Indatirwa Abahizi. Muri aka kanya aba mubona turi kumwe duhujwe hamwe n'umushinga wo guteza imbere umurage w'intore binyuze mu rubyiruko. Tukaba nk'uko twayibabwiye mu minsi itambutse, tukaba dufite ibyiciro bitandukanye twaje gutoza abana bakiri bato bitewemo inkunga na RGB. Ku bufatanye n'Indatirwa Abahizi, tukaba dutoza ibyiciro bitandukanye, ariko kuri uyu munsi tugiye kugaruka cyane cyane mu gice twita imvugo nziza. Muri rusange, abantu benshi ntago bakunze gusobanukirwa imvugo nziza icyo bivuze, cyangwa se mu rundi rurimi twitiza rw'amahanga babyita eloquence. Ariko mu mvugo nziza dusangamo ibice bitandukanye, harimo ibyo twita imivugo. Imivugo ni bimwe mu byo tuzatoza abana kandi dutoza abana. Dusangamo mu byo tuzatoza nanone, dusangamo amahamba n'amazina y'inka. Ndabaha umwe mu batoza turi kumwe muri aka kanya. Murakoze. Nongeye kubaramutsa. Amazina yanjye ni Ishimwe Leontine, ni umwe mu bagize itorero Indatirwa Abahizi ry'Umujyi wa Kigali, nkaba muri iyi gahunda y'Umurage w'Intore, ndi umwe mu batoza ku bijyanye n'imvugo nziza ndetse n'imivugo. Uyu munsi rero tugiye kubereka ibyo twize ku bijyanye n'imvugo nziza. Imvugo nziza, iyo umuntu avuga, n'ubundi ubusanzwe umuntu wese aravuga, ariko mu mvugo nziza uyu munsi turibanda ku bijyanye n'amahamba n'amazina y'inka. Mwakwibaza muti: "Kubera iki mugiye kutwereka ku mvugo nziza, mukaba mubonamo igitsina gore cyangwa se abari?" Ntabwo abari bavuga amahamba cyangwa amazina y'inka. Iyo tugeze muri icyo gice, ikijyanye n'abakobwa, tuvuga amajuri, tubyita amajuri n'imyegayego. Amajuri rero ni indirimbo cyangwa se ni ibisingizo basingiza inka, na kera byahozeho, bikaba byarakorwaga mu gihe bari gukama, cyangwa se abategarugori cyangwa abagore, abakobwa bari ku ruhimbi, inyana ziri konka se. Ntabwo bavugaga amazina y'inka cyangwa amahamba, babaga bari kuvuga amajuri, bari kuririmba basingiza inka kugira ngo inagubwe neza. Ni nk'uburyo bwo kuyiguyaguya kugira ngo igwize n'umukamo. Uyu munsi rero ibyo tugiye kubereka, twize uburyo umuhanzi yitwara ku rubuga. N'ubundi iyo tuvuze ku rubuga, ni uburyo igihe uri kubivuga. Ni urugero, niba turi kuvuga amazina y'inka, wa mwari nazamo azitwara atari kubivuga. Hari igihe azavuga ya majuri atari ku ruhimbi, wenda ni urugero nko mu bukwe habamo kuvugira inka, uwo mwari nawe ashobora kuvuga ya majuri. Ese yitwara ati? Mu buryo yitwara, hari uburyo agomba kuvuga bijyanye no kurangurura ijwi, uburyo avuga akoresheje ibimenyetso se, uburyo avuga, ni urugero afite n'ibikoresho. Ibyo ni kimwe mu byo twize. Ikindi twize uburyo umuhanzi ajya mu nganzo. Nyuma yo kwiga uburyo umuhanzi ajya mu nganzo, twiga n'uburyo umuhanzi yihimbira ku giti cye. Ariko ibyo byose twabyize tugendeye, twifashishije ibihangano bizwi, tuzi, dufite, twagiye twumva n'abakurambere bacu, kugira ngo bidufashe kumenya uko umuhanzi ajya mu nganzo, uko yabasha kwihimbira. Ni muri urwo rwego rero nagira ngo bahe urugero, twifashishe bamwe mu ntore turi kumwe hano babashije kubyiga, hanyuma uko bavuga ni ukugerageza kwisanisha n'ibyo bavuga, hanyuma nibyo bigiraho uburyo bajya mu nganzo, nabo bagahimba ibya cyangwa bagendeye ku mvamutima zabo. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Byukusenge Patience, nkaba nanjye ndi umwe mu ntore ziri gutozwa muri iki cyiciro cy'imvugo nziza, nkaba ngiye kubaha urugero ku byo twigishijwe byitwa amajuri, ari byo kuvugira inka amazina yazo, ariko bikorwa n'abakobwa. Ngwino cyogerewe ye, ngwino cyogere nturi ikigarama, enda ngwino ngeri wehe, enda ngwino ngeri ya ngeruka, inkundirwa muhondo, inka ya Nkusi, inkundirwa mariza magana kaza. Enda ngwino mwiza wehe, enda ngwino wankora bikino we, ngwino nkwegere, ngwino nkwagaze ngukorangirize, maze ukunde wuzuze inkongoro wankora bikino we. Enda ngwino wimure imungu mu bisabo, ngwino iwacu amarembo aruguruye. Yanze gukamirwa mu bihuru, ngo ibihunyira bitayihunyiriza hejuru. Yanga gukamirwa mu rutoki, ngo intonyanga zitayitonyangira mu nkongoro. Ngwino nkuratira ingenzi, ndibohori n'indangamirwa buranga. Ngwino nkuratira intanganika mukuru w'indongozi, yimuye imungu mu bisabo. Zirimo nyambi hatsi ibigarama, ndayikunda inyange zihinyanyagiye imbere. Umukobwa wayinyoye uramureba ukamumenya, umuhungu wayinyoye ntagira inzoka mu nda, ndabarahiye. Murakoze. Ibi rero mubonye ari ibyo umutoza amaze kubereka no kubabwira, ari ibyo abatozwa bababwiye, nibyo bita amajuri. Amajuri nibyo dusanga mu gice cy'amazina y'inka n'amahamba. Amajuri muri rusange yavugwaga avugwa n'abakobwa, bakabivuga iyo bahamagara inyana, inyana zisubiye iswa, cyangwa se iyo bahamagara ba nyina kugira ngo zikunde bakunde binikize. Nanone byakoreshwaga cyane cyane iyo ababyeyi cyangwa abakobwa bari ku ruhimbi bagiye gucunda cyangwa se bari gucunda. Nkaba ngira ngo rero tubararikira ubutaha kuzakurikira noneho muri iki gice muzakurikiramo uko tubigisha kuba ba MC cyangwa se abayobozi b'ibirori, uko abantu bitwara ku rubuga iyo bayoboye ibirori, ndetse n'imivugo. Tuzabereka uko abana bigishwa guhimba ndetse nabo ubwabo bihangira ku giti cyabo. Mwakoze cyane, mwari kumwe n'umurage w'intore Indatirwabahizi, umusizi maso, murakarama.